Yesu ashimwe nshuti z'ijambo ry'Imana, nshuti z'umusaraba, bantu mukunda Imana kandi muyiringira, amahoro y'Imana nabane namwe, kandi imigisha y'Uwiteka ibomeho, Uwiteka abahe imbaraga z'ibisiyoni, kandi ahaze kwifuza kwanyu, Yesu ashimwe. Hari abari kudutega amatwi badukurikiranye, bari mu bihugu bituranyi, hari abari mu Bugande, turabashuhuje cyane Yesu ashimwe, hari abari i Burundi turabasuhuje cyane Yesu ashimwe, hari abari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, namwe amahoro y'Imana abane namwe, hari abari muri Congo Brazzaville, mwese amahoro y'Imana abane namwe, hari abaherereye mu bihugu bya kure, hari abari mu Burusiya, tujya tubabona muradukurikirana cyane, Imana ibahe umugisha cyane kuko mukunda ijambo ry'Imana, haracyari abantu bakunda ijambo ry'Imana. Hari abajya badukurikirana bari muri Ukraine, mwese turabireba cyane, amahoro y'Imana namwe abane namwe, shalomu shalomu, Uwiteka bishimire kandi Uwiteka haze kwifuza kwanyu. Hari abadukurikirana bari muri Amerika, hari abari i Burayi, hari abari muri Aziya, mwese aho muherereye hose ujya mudukurikirana kuri iyi cano, Imana ibahe umugisha cyane. Uyu ni umuyoboro rero twicara tukaganira tugahumurizanya, ni isoko y'ibihumuriza. Muze mwese abakunda ijambo ry'Imana, tujye tuganira ijambo ry'Imana kuri iyi cano ntacyo bitwaye. Icyo Uwiteka yadusigarije ni ukugira ngo tumwubahe kandi tumwubahishe. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro kandi Imana ibahe umugisha. Shalom shalom. Reka dusenge Imana rero ubundi tuganire ijambo ry'Imana. Uwiteka ahaze kwifuza kwanyu kandi Uwiteka abakomereze mu ijambo yadusezeranyije. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Mana turagushimye kandi turakubashye, tugushimiye kuri umukozi w'umuhanga, ni wowe waduteguriye iri jambo ryiza, ni ijambo ridusubiza mu imbaraga warariduteguriye ngo tujye turirya buri munsi, nutwemerere utwambike imbaraga muri ryo, uturinde Satani n'abadayimoni mu izina rya Yesu, ahubwo nyagasani utwemerere ubushake bwawe aba ari bwo bugaragara, kandi buri wese ugiye kudutega amatwi ubashe kumwambika imbaraga, ubashe kumuha umugisha mu izina rya Yesu, amina. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro, muhawe ikaze cyane. Karibu ku meza tugiye gusangira ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana. Turasoma mu bice bya 9, dusome duhereye ku murongo waho wa mbere, tugarukire ku murongo wa 12, ubundi tuganira ayo magambo. Umwami Imana bashyigikire, Imana iduhane umugisha. Reka dusome mu izina rya Yesu. Yesu akiza uwavutse ari impumyi. Akigenda abona umuntu wavutse ari impumyi, abigishwa baramubaza bati, mwigisha, ninde wakoze icyaha, n'uyu cyangwa n'ababyeyi be ko yavutse ari impumyi? Yesu arabasubiza ati, uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Nkwiriye gukora umurimo wantumye hakiri ku manywa, bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora. Nyiri mu isi ndi umucyo w'isi, amaze kuvugana nabo atyo acira amacandwe hasi, ayatobesha kondo akamusiga ku maso, aramubwira ati, genda wiyuhagire mu kidendezi cy'Isorowamu, hasobanurwa ngo yaratumwe. Nuko aragenda ariyuhagira, agaruka humutse. Abaturanyi be n'abamubonaga kera ahora asabiriza barabazanya bati, uyu si we wicaraga asabiriza? Bamwe bati niwe, abandi bati si we, icyakora sa nawe. Nawe arabasubiza ati, nije. Baramubaza bati, mbese wahumutse ute? Arabasubiza ati, wa muntu witwa Yesu yatobya kondo akansiga ku maso, arambwira ati, gisoro wa mwiyuhagire. Nuko ndagenda ndiyuhagira ndahumuka. Baramubaza batarihe ati, simbizi. Wari impumyi bamushyira abafarisayo, kandi ubwo hari ku munsi w'isabato uwo Yesu yatobeye kondo akamuhumura. Nuko abafarisayo nabo
bongera kumubaza uko yahumutse, arababwira ati yansize akondo ku maso, ndiyuhagira, ndahumuka, Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro, munyemere, mwakire neza ijambo ry'Imana, Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro, kubwira ijambo Imana yashimye ko tuganira kuri uyu munsi wa none. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro rero, dusomye amagambo meza cyane kandi amagambo aryoshye, ku bantu bakunda ijambo ry'Imana, iri ni ijambo riryoshye cyane. Tubonye ko igihe kimwe Yesu yari ari kumwe n'abigishwa be barimo bagenda, buriya Yesu n'abigishwa be iyo bagendaga babaga bagiye mu murimo w'ivugabutumwa, babaga bajyanywe n'inkuru nziza. None ijambo ry'Imana riratubwiye ngo akigenda abona uwavutse ari impumyi, maze ngo akibona uwavutse ari impumyi, abigishwa be baramwegera baramubaza bati mwigisha, uriya ko yavutse ari impumyi mbese n'icyaha cye cyangwa n'icyaha cy'ababyeyi be? Maze ngo Yesu arababwira ngo ntabwo ari icyaha cye, nta nubwo ari n'icyaha cy'ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we, Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Ahangaha aya magambo adusobanuriye neza cyane ngo Yesu bagishidikanya, bakibazanya, bakivuga ngo mbese n'icyaha cye, bakivuga ngo mbese n'icyaha cy'ababyeyi be, maze ngo Yesu arabegera arababwira ngo uyu nguyu ntabwo ari icyaha cyiwe, nta nubwo ari n'icyaha cy'ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Nuko ngo akivuga atyo arababwira ngo nkwiriye gukora umurimo w'uwantumye hakiri ku manywa, n'igihe bugiye kwira ubwo umuntu azaba atakibasha gukora, Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Ndagira ngo nkubwire ngo n'igihe cyo gukorera Imana, kuko n'igihe bugiye kwira ubwo umuntu azaba atakibasha gukora, nimuze twese dushyire hamwe kandi dukorera Imana, kuko n'igihe bugiye kwira ubwo umuntu azaba atakibasha gukora, Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Ngo nuko acira amacandwe hasi ngo atubakondo, arangije ngo akamusiga ku maso, Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Maze ngo arangije aramubwira ngo jya mu kidendezi Sorowamu, ngo bisobanurwa ngo yaratumwe, Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Yesu yaje kugira ngo aduhumure, nuko ngo aramubwira ngo jya mu kidendezi Sorowamu wiyuhagire, maze ngo aragenda ajya mu kidendezi Sorowamu ngo ariyuhagira, maze ngo agaruka yahumutse, Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe yuko ihumura abantu bayo, Imana ishimwe yuko hari abantu yahumuye, Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro, kuko hari abantu bagifite imbaraga z'Umwuka Wera, hari abantu bagikunda ijambo ry'Imana, kandi hari abantu bagikomeye ku isezerano bahanye n'Imana. Igihe nikigera nawe ugumye ukomere, Imana izagushyigikira kandi Imana izasohoza icyo yavuganye nawe, Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Maze ngo aragenda ajya mu kidendezi Sorowamu ngo agaruka yahumutse, Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Ikibazo muri iyi minsi ya none, hari abantu benshi baje ikivunge, hari abantu benshi baseseye muri uyu murimo w'Imana, baza baseseye, ariko abo bantu baza bataciye mu kidendezi Sorowamu, abo ngabo nibo bari kuvangavanga, abo ngabo nibo bari kuvuga iby'imitima yabo irarikira, abo ngabo nibo bari guhanura, bagahanura ubuhanuzi bugendanye n'amarangamutima yabo, batagendeye ku ijambo Imana yavuze. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Hari abantu bavuga ngo nderetswe, hari abahanura ibinyoma, agahanura avuga ngo areretswe teretswe, agahanura avuga ngo Imana iravuze itavuze. Abo ngabo ni abatabashije guca mu kidendezi Sorowamu, Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Abantu baciye mu kidendezi Sorowamu, Yesu ashimwe, Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Unyemerere nawe niba utaraca mu kidendezi Sorowamu, aho ngaho uhage, nawe ujye mu kidendezi Sorowamu, uraza kuhavuhumutse, kandi Umwami Imana agukore ku maso, kugira ngo nawe ubashe kureba, ubashe kurebesha andi maso y'Umwuka Wera, ubashe kumenya ibikwiyoberanyaho, ubashe kureba ibiguhagurukiye, maze nawe wambare imbaraga, uze dukorere Imana, Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro.
ngo akiva mu kidendezi Sorowamu hari abantu bari basanzwe bamuzi. Imana niyikugeraho izaguhindurira amateka, kandi abakwitiranyaga bazagusobanukirwa neza ko wasenze Imana kandi ukayikorera neza utayibyarya kandi ukayikorera neza ugendera mu mugambi wayo ukora ikikubwiye. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Maze ngo bakimubona reba baravuga ngo mbese uyu muntu ntago ari wa wundi tuzi, yamaga asabiriza ku muhanda, abandi baravuga bati niwe, abandi bati siwe, abandi baravuga ngo asa nawe. Maze nawe acyumva bibaza ibyo bibazo arabegera. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Maze ngo baramubaza ngo ninde waguhumuye, maze ngo arangije arabegera arababwira ngo wa muntu witwa Yesu Kristo, uwo niwe wankoze ku maso, yaciriye amacandwe hasi atubakonda kansiga ku maso, arambwira ngo ninjye mu kidendezi Sorowamu. Nuko ndagenda ndiyuhagira mu kidendezi Sorowamu, mvamo nahumutse. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Unyemerere nawe kubwira ijambo, wemerere Uwiteka, wemerere Yesu Kristo ukora icyo akubwiye, nawe ujye mu kidendezi Sorowamu, uravamo wahumutse, urahavara izindi mbaraga, urongera wambara ubundi bwiza bw'Imana kugira ngo Imana igukoreshe iby'ubutwari. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Izere Imana kandi wiringire Imana, ukore icyo ijambo ry'Imana rikubwiye, nawe wongere wisubiremo, urebe mu mbaraga zawe, urebe aho waguye mu ntege nkeya, wongere wambara umwambaro w'urugamba, wongere ukomere, uze dukorere Imana. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Ujye mu kidendezi Sorowamu, gahunda ni ukwiyeza, gahunda ni ukwitunganya kugira ngo dukore umurimo w'Imana twejejwe kandi Imana itwishimira. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Ukomeze ukomerere mu muntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo, kandi wongere wambare izindi mbaraga kugira ngo Imana ibashe kugukoresha iby'ubutwari. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Zaburi ya 86:17 hatubwira iki? Aratubwira ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bakirebe bamware, mbese kugira ngo abanyanga bakirebe babone yuko Imana nkukorera. Nyemerera nawe wemerera Imana uyikorere, ugende mu kidendezi Sorowamu, wongere wisubiremo, wongere wambare imbaraga, wongere ugire ibihe byiza byo gusenga, wongere usabe Imana imbaraga ibashe kugukoresha iby'ubutware. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. N'igihe bugiye kwira ubwo umuntu azaba atakibasha gukora, ndagira ngo unyemerere ukorere Imana bigishoboka, ushake ubwami bw'Imana bigishoboka yuko bubonwa. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Kandi wongere wemerere Uwiteka agukore ku maso, yongera guha andi maso y'umwuka wera, wongere ubashe kureba, ubashe kureba ibiri kure, ubashe kureba ibyica umurimo, ubashe kureba mbese byinshi byiyoberanya ku murimo w'Imana, uze dusane n'inkike zasenyutse. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Mwakirereze ijambo ry'Imana. Mana turagushimye kandi turakubashye, tugushimiye ijambo ryawe kari by'ukuri. Utwemerere urizirike ku nkingi z'imitima yacu, kandi buri wese wumvishije ijambo, nyagasani wongere umusuke andi mavuta y'umwuka wera, wongere umukore ku maso kugira ngo abashe kongera asubire mu bihe byiza byo gusenga, yongere asubirane amayerekwa mazima, yongere asubirane amahishurirwa mazima, yongere ahabwe ubuhanuzi nyabwo. Urakoze kutwumvise, twemerere dukomereze mu ijambo ryawe, kandi uduhe imbaraga zo kugukorera, ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amina.